Babona ko ibi mbibasha. Sinzi nimba ubona ibyo mvuga arizo z'umwana. Izi story zifite imvo ndetse n'imvano. Amahanga niyo azabona icyo dushoboye. Igihe muri gisenge mbona icyo burusha abandi, maze nkomeza kuvuga kugeza n'imbase. Ibyishimo byanjye byahindutse nk'iby'indege. Amaniga yakomeje kumva izo sirenge, nkomeza kugwamo babona ko mfite city umukunda abana mu nzira ntagira uwo. Amaniga akomeza gufana, turajyana. Abasaza babona ko ipisi itere zanjye, amaboko nshyira hejuru nkomeza kubyina, ibyishimo birantwara, abantu barabibona. Amaniga akomeza gufana, turajyana. Wenda nimusubiramo muzumva icyo navuze. Kuba ku isi bujya ari uguhangana, ukirinda gusekera rubanda. Bujya niga bari kwibaza ejo hazaza uzaba uhagaze, kuko uzashyira amakanu bakanayoberwa sha. Izi mbyino n'iz'imihanda niko gusa bavuga, bahishiwe byinshi kandi twerekwa na byinshi. Ubuzima bwacu ntabwo buhagarariye aha, niyo twapfa tuzakomeza bujya no kuvuga. Mwebwe nimuzibe nta ruvu munafite. Sinzi nimba mwimagine impamvu twe dukora ibi. Inyandiko z'abandi zikomeza no kuvugwa, natwe twinjira muri biti barumva disi. Abafana bagenda biyongera, twe tubibona, tumanika amaboko bakagendana natwe. Ibyo dukora bigenda byibasira hirya, inyandiko zikomeza kwiyongera. Turavuga ubundi twomora imitima y'abasaniga. Twekomeje kwerekana twebwe icyo dushoboye, ntabwo twasubiye inyuma ndetse mw'uyu mukino. Ibyo tuvuga bakabifata mu gatuza, nabyo dukora bikomeza no kwamamara. Natwe turakora twereka isi icyo dushoboye, gusubira inyuma tubigira kirazira sha. Amakosa yacu ahinduka ibisubizo niga vuga kugira ngo uzabashe kwibasira isi. Amahanga akomeza kubona icyo dushoboye. Wabona icyorezo ntabizi, ariko se sinzi koko nimba ariko mbizi. Ujya uvuga kuzi burya nta nubwo uba ukizi. Wenda wabona nanjye ibi nzi yuko ntabizi. Ibyishimo tubisubize nyuma bakambona nakomeje gukora kandi nkora ibikwiye. Umutima wanjye nkwambika imbaraga cyane, izikwiye nizo nari mfite narazitanze. Nanjye ndafatwa nkomeza kuvuga ibyo mfite. Ibyo nakoraga babifataga nk'umukino, babonye gafashwe batangiye kuyagara, imivugo yabo iraceceka baratuza. Niyo mpamvu igisubizo gihindutse kimwe. Baramedita ariko ntibamenye ibitanzwe. Ntabwo wapfenya kuvuga site z'iyi mivugo. Ibyishimo bigenda bisubira inyuma sha. Imbunda zifite amasasu ndaziterura, abasaza babona ko nta mukino naje. Abafite imbaraga baraza turarwana, nkomeza guhangana n'ingegera z'amahanga. Afurika irakora kubwo kumva izitanzwe. Ntabwo wabona uruhinja rukora ngo utuze, ntabwo wabona uruhinja rukora ngo utuze.